Reka nkubwire ukuntu byagenze. Ejo narabyutse mu gitondo, numva mfite amavunane, numva umubiri wanjye ntabwo umeze neza. Ndavuga ko se nimugoroba waza kwigira muri sauna. Mbwira umushuti wanjye se twaza kujya muri sauna, bihuza ko umushuti wanjye we ari mu kibada, kandi arabizi nta muntu ujya muri sauna ari mu kibada. Ntabwo nyine, ntabwo ari byo, nta muntu ujya muri sauna ari mu mihango. Sha, numvaga nameze neza, ndavuga ntabwo nategereza igihe azakiviramo ngo tujyane, reka nijyane. Umva, naragiye njya muri sauna, njya muri bya byumba nyine abakobwa bambariramo, nambara agatenge kwa kundi nyine, urabizi ukuntu iyo umuntu agiye muri sauna aba yambaye. Ndagenda ndinjira, ntabwo haba hagaragara, sinigeze na gusa numvaga harimo abantu, ariko sinari nzi ngo ni bande barimo. Ntabwo nyine nari nzi ngo numvaga nyine ari abantu baje kota nkuko nanjye nje kota. Naragiye ndicara, noneho numva umuntu atangiye kunkora mu mugongo, ko kundi asa nkaho ari gukuba mu mugongo. Noneho naramubwiye ni wandetse ko narambwiye ni ndeka, ibyo ngibyo ntabwo ari ngombwa kubinkorera. Yarambwiye ati: "Reka ngo kube, nta kibazo, humura, ahangaha turakubana, nta kibazo, ntugire ikibazo, ndagukuba mu mugongo honyine, ntugire ikibazo, sindi bugukorakore." Mva, yarankubye. Nari maze iminsi ntajya muri sauna, urabizi n'iyo waba woga gatatu ku munsi nta muntu ushobora kubura imbyiro ku mubiri, noneho cyane cyane twebwe abakobwa, amavuta twisiga umubiri wose. Yarankubye, noneho yarankubye, akazajya amanuka agasa nk'unkuba ku maguru, aramanuka atangira kujya nkora ku mabere. Noneho urabizi ubushyuhe bwo muri sauna, akajya atangira kunkora ku mabere, akamanuka agakuba ku matako. Icyo gihe nageze aho ngaho nanjye ntangira kumukuba, twajya dukubana. Natangiye kujya mukuba nawe ari kunkuba. Umutipe, ntangiye kumukoraho numva ni umutipe ufatika. Ntabwo nigeze mureba amaso, ntigeze ndeba. Umve ngo narongowe n'umuntu tutaziranye, ntazi ngo ni uwa hehe nyine. Ariko ikintu cyaje kuntangaza, twaryamaniye muri sauna, yandongoreye muri sauna. Tumaze gusohoka nsanga ni umushuti w'umusheri wanjye. Twatangiye gukubana, turakubana, tugeze aho ngaho noneho ibyo gukubana bivaho, tumera nk'aho turi gukarisanya. Aha harimo ninjiramo, hari harimo nk'abantu nka bane, numvaga bari kuganira. Noneho niba baba babiziranyeho, sinzi ukuntu bigenda, kuko babiri bahise basohoka, dusigaramo twenyine. Mva, yarankubye, arankuba, agatenge nshiduka kamvuyeho, ntazi ngo karihe, arankuba. Numva noneho byageze aho ngaho, yaricaye asa, kuko ahantu twari turi hasa nkaho hari amasikariye, asa nkaho hari amaesikariye. Yicaye kuri esikariye ya mbere, urabizi ugenda wicaye bitewe n'uko ushaka gushyuha. Esikariye ya mbere iba ishyushye gake, iya kabiri ishyushye biringaniye, gatatu ishyushye cyane. We njye nari ndi kujya ku ya mbere, we ari ku ya kabiri. Yahise amanuka ansanga hasi, turicarana, turakubana, tugeza noneho ibyo gukubana bivaho, turakarisanya. Mva, yanteye umushyukwe, umushyukwe waranyishe neza neza, numva ndapfuye. Twarakarisanyije kugeza aho yari ari kunkora ku mabere nkumva ndapfuye, birangira atangiye kujya antera finger. Naragiye ndashyukwa ndapfa, ngeraho noneho nanjye nangiye kumukora kuri dick. Nakoze kuri dick ye, numva afite dick nziza, itari nini cyane, itari ntoya. Mana we, numvaga umushyukwe, mba numvaga umushyukwe wanyishe. Ntago nigeze, kuko ntago haba habona, n'uwari kwinjira ntiyari kubona ibyo twari turimo. Yarankarishije umutipe, arankarisa, arankuba, birangira umutipe ayishyizemo. Yayishyizemo, umutipe aranyaza. Ntabwo nari nzi ko biriya bintu bibera muri sauna pe. Ntabwo ari ubwa mbere nari ngiye muri sauna, ariko ubundi najyaga ngenda ndi kumwe n'abakobwa bagenzi banjye. Wumva iyo muri abantu barenze umwe, akenshi nta muntu ujya ukunda kubegera, ariko umutipe yayishyizemo. Umva. Yarishyizemo arancumita, arandongora bya nyabyo koko, yarandongoye. Noneho wagira ngo n'abantu bose bari baje muri sauna bari babizi ibiri kuberamo. Nta muntu wigeze wongera kwinjiramo, nta muntu wigeze wongera. Mbese baduhaye rugari. Umutipe yarandongoye mera nk'aho ari ubwa mbere ndongowe. Ibaza ubushyuhe bwo muri sauna, ukubitireho ubushyuhe twigirira mu mibiri yacu. Umutipe yarandongoye, umva, aranyaza muri sauna, aranyaza pe, yarandongoye, yarandongoye. Tugeze aho ngaho, akajya agera aho ngaho akayikuramo, akongera agasa nk'unkarisa, akazajya ayifata agasa nk'uyikubisha ku mabere, akazajya ayifata agasa hari ukuntu intoki bazikoresha kuri kano kantu ko kwibere bakita imoko, akajya afata dick agakubita ku moko yanjye. Ni ubwa mbere nembuye n'umusore uzi kurongora. Ntabwo kandi icyo gihe twari turi gukora ibyo byose ntabwo nigeze mureba mu maso ngo menye ni naramurebaga ko ntabwo nari kumenya uwo ari, kuko muri sauna ntabwo haba habona. Akajya akura amadick ye akayikubita ku mabere, akongera agasa nk'uyirongoresha hano hagati y'amabere. Umva, ndagenda ndapfa ndashira. Akajya ayifata akakubita kuri rugongo yanjye, akongera agasubizamo gake gake, agakubita agakubita, yakumva ntangiye, yakumva ameze nk'ugiye kurangiza, akongera akayikuramo. Mbese nawe ubwe ntabwo yashaka kurangiza, ko byari biryoshye cyane, byari biryoshye byatari. Agakubita agakubita agakubita, yakumva twese tutangiye kumera nk'abagiye kurangiza, akongera akayikuramo, akongera agasa nk'unyonka amabere, akongera akayifata akajya ayikoza ku gitsina hejuru gake gake. Mbega umutipe ngaranyica mu bwonko! Mbega umutipe! Umva, yankoreye ibintu muri ubu buzima, yankoreye ibintu, yarandongoye numva ndashize. Icyo gihe yarongeye ayisubizamo, mbona arandongora, arayikubita ku buryo yagikubita akumva neza neza asa nk'ugiye no kugikuraho. Yarandongoye umujama, twamaze n'iminota 30 turi muri ibyo. Yarandongoye, akajya agikubita akagikubita akagikubita, uko agikubita ariko amazi atomboka. Mva, nari maze igihe ntanyazwa, nari maze igihe, Mana yanjye. Twararongoranye, sinongera gutekereza ko ari umuntu turi kurongorana tutaziranye. Twararangije, yarandongoye ndarangiza, ndamubwira narangije, nawe ahita arangiza. Inshuti yanjye, tumaze kurongorana, twarongeye turicara, tumera nk'abotamo gake gakeya, tunijijisha hatagira umenya ibyo twari turimo. Hashize akanya narongeye ndambara agatenge kanjye ndasohoka. Nahise njya muri douche, ndagenda ndoga, nsubira mu cyumba ndambara, ko numvaga maze kuruhuka mu bwonko, nta yindi mpamvu iri butume nsubiramo. Nawe arasohoka. Twageze hanze, mbona umutipe ari kundeba cyane. Ndamubaza biteguye kundeba cyane, arambwira ati: "Si twabaye inshuti cyane?" Nageze hanze mbona umutipe duturanye, mbona nawe asohotse muri sauna. Ndamubwira nti: "Se bimeze bite? Nawe ujya hano hantu, ujya uhaza?" Arambwira ati: "Ntabwo nkunda kuhaza, nanjye ni ubwa mbere nari mpaje." Arangije arambwira ati: "Se Debo, burya uryoshye kuriya?" Mana we! Ndamubwira nti: "Ntumbwire ko ari wowe tumaze kuryamana." Yarambwiye ati: "Ni njyewe rwose, kandi njye nabikoze mbizi ko ari wowe." Mana we! Umva, ni umumotari duturanye, ni umumotari duturanye ujya unantwara ngiye no mu kazi, ariko yarandongoye. Mbega umumotari! Nifashe mu maso, isoni ziranyica. Mana we! Ndavuga ati: "Koko ndongowe n'umumotari kweri? Ndongowe n'umumotari tuziranye, duturanye gutya, untwara ujyana mu kazi?" Mbega kurongorwa ahantu hatabona! Mbega yewe! Numvishe numiwe, numvishe numiwe. Ndavuga ati: "Mana, n'abana abahungu ni abagome, iyo ndongo yabizi ko ari njyewe." Numvishe mbabaye, numva mbuze ikintu mukorera. Nta kintu nigeze nongera kuvugana nawe, ariko natekereza ibintu yankoreye nkumva nanone kumurakara, nkumva narakaye mbonye ko ari umuntu tuziranye. Ariko reka mubwire, narababaye pe. Ndetse mvuga nti: "Ntago nakongera gukora ibintu nk'ibi." byo kujya kurongora, uzi ko washiduka wararongowe na papa wawe cyangwa na musaza wawe." Yuhisha mva, nahise mvuga nti: "Ntabwo muzi ibi bintu, ntazongera kubikora, ntabwo nzongera kubikora." N'abakobwa banyumva bumvireho ibyo kurongorwa ngo mu ma club, ngo mu ma sauna. Sha, uwo mumotari yarandongoye. Umva, dusohotse hanze nibwo namenye ko ari abamotari duturanye. Byarambabaje pe.